arakamya ishuri mu materaniro twaturamya pishurirwa hejuru umugani umugani Paulo yabwiye Timoteyo uzirinde nyine ngo imigani y'abakecuru aka iryo jambo ryantibutse ndi mu materaniro mbwira abantu ndababwira nubona abantu bicaye ahantu ari benshi babagambana abantu kavuga imigani uzabirinde n'abakecuru abantu n'abakecuru nubwo ari umusore bibonye umuntu mukuru karagambana ari batatu kuko Paulo yabwiye Timoteyo ngo abantu n'abakecuru uzirinde imigani yabo ni imigani y'abakecuru murakoze cyane nako gusa yewe iyo phrase ya ni y'umwaka kabisa nubwo yaba ari umusore ariko afite amagambo menshi cyangwa se ari kugambana amagambo atari meza amagambo yo gusubiza umuntu inyuma cyangwa amagambo yo kugambana uwo ni umukecuru uzamwirinde ibyo nitangaza abantu bose murimenye nubona umuntu yicaye kimuragamba runaka atakintu yabakoreye mukamugamba kubera ko afite ikintu Yesu yamuhaye uzamwitekereza gusa ko muri abakecuru n'abasani batatu yabyinira Roriro mbyinira Satubi mbyinira na nyarabibagihe usarira mbyinira na uyu mugabo Fizo nyamuziniye mu bacuranzi wenda dufite mu banyamurenge n'indo zo gufasha cyane murakoze cyane abacuranzi bose bazabafasha bose bazabafasha n'umwana mutuzi note de nimbi haba ntayo nzi ko ikihaba ariko bose abacuranzi bose bazabafasha nawe umuririmbyi abaririmbyi bose bazabafasha nta muririmbyi uzuririmba nabi bazabafasha bose murakoze abavugabutumwa bose bazabafasha bose marake je ni konteye sinzi gupinga umuntu mu buzima bwanje tubaye kaze nshuti za King Post TV aho muherereye hose nizere ko mumeze neza aho bitameze neza reka tubifurize kugubwa neza nk'uko bisanzwe hari ibintu bibiri ukora ukarinda usaza utaricuza icya mbere ni ukwakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe icya kabiri ni ugukanda subscribe kuri King Post TV nk'uko mubibona rero twabazaniye umukozi w'imana ukiri mutoya mu myaka ariko ufite ibikorwa bikomeye cyane reka tumwakire twumve ibikorwa akora ndetse n'umurimo wiwe ahantu awugejeje dore ko tumusanze mu ivugabutumwa kure naho haba reka tangire bibwira abantu murakoze cyane ku mazina banyita Bonere Sebagabo niyo amazina ababyeyi banyise hanyuma dushimiye cano y'umuvandimwe King Pass ko badutekereje kugira ngo tuganire ku byerekeye ku murimo w'Imana hanyuma jewe ndukora mu bintu byinshi ndi umuririmbyi gusa sinzi kuririmba ariko ndi umuririmbyi w'inyuma utazufata mikoro ngo abeking cyangwa ngo atere kaba ndi umuyumbe cyane cyane mbarizwa mu bayumbe murakoze tinje ndi umuririmbyi ariko ntabwo mbizi byanze gute ko mu makorari usanga bakora amarepetisiyo icyo kintu ijwi ryanje nyararirimbye ariko hari nyine ndirimbamwo mu ikanisa ryacu cya mbere senga muri Gerizo Desame mu Nyakabiga iyo tugiye muri practice naririmba gutya bakanseka kagira isoni ngo sizosubira kuririmba ariko bakampateza ngo ndirimba tabizi banciye intege ariko si umuhamagaro waje kuririmba jewe ndi w'inyuma gashigikira abandi murakoze murakoze cyane no gushigikira abandi biba bikenewe hanyuma ati njyewe ndi umuyumbi ngira ngo mu kiyumbeho uba uri ku mwanya w'imbere cyane oya ye ntabwo
nyoje ku mwanya w'imbere kubera ko mfite abakuru banje bazabicara imbere jewe ni inyuma nyine sinkunda ni imbere usarire ndundu w'inyuma aya turabizi niwe uri imbere kandi ubuyoboye abandi mu gusirimba mbere tutaragira wenda aho ngaho wakuze uri umwana umeze gute wakuriye hehe warafite inzozi zimeze gute wumvaga uzaba umuyombe numara gukora murakoze ubuzima bwanje ni burebure uvuze ngo mbabwire ubuzima bwanje ni bwinshi no kuvuga mu gatondo kugera wundi munsi wa mu gatondo kubera ko ni igitabo ndashaka nyine umwanya zandika igitabo cy'ubuzima bwanje niko bimeze ariko mu bisanzwe je nyavutse mu muryango ukijijwe ababyeyi banje barakijijwe mvukira ino i Bujumbura mu Burundi no nyavukiye mu mujyi kuje ndumunyamujyi ndumunyamujyi ariko ndumunyamurenge wakuriye mu Gisagara mvukira mu muryango ukijijwe papa no arakijwe na mama badutoza Yesu n'Imana byose hanyuma ndakura ngeje ku myaka nyine y'uwadoresa nja mu iva mu bintu nyine by'ikanisa nja mu bintu by'isi nja nyine mu muziki sinyaririmbye nari umuntu nyine ubyinira abandi abasani bose narababyinihe abasani bose ni inshuti zanje nari uwa mbere marakinije nyazana danse mu kubyina hanyuma mbigenda hafi imyaka itatu yabitangwe muri 2012 gutyo 2012 imyaka itatu neza iragera 2015 nibwo nyine byahise bishira nibwo nyahise nyumva ijwi rimpamagaye ryampamagaye hari 2012 2015 hari manifestation mu Burundi hanyuma hari tariki 12 12 mu kwezi kwa 12 nibwo nyafashwe nibwo nyumvira ijwi rimpamagaye rambwira ngo va muri ibyo uzu nkurikire sinyari tahura nyaje kubyumva neza barashe umuntu turi kumwe gutse umuntu turi kumwe bamurashe muri 2015 muri manifestation bamurashe ijwi rambwe ya se ko umuntu apfuye uzantagiye aho wewe bakurashe woja ngira ubwoba namanyirukanka neza no mu rugo ntabwo mumbabarire nsaba imbabazi ndirega ntangira nyine gushaka abantu bazabasenga nyine turasenga naho murakoze ndumva urugendo rwawe rutoroshe cyane tugarutse wenda mu bijanye no kubyina watubwira abantu bazwi wenda bigeze kubyinira murakoze nibe n'abasani batatu yabyinira Roriro mbyinira Satubi mbyinira na nyarabibagihe usarire mbyinira na uyu mugabo Fizo nyamubyiniye tugiye munye muri practice nyine y'indirimbo nyine iyo ndirimbo nyine afite gushutinga ndagenda ndamubyinira ariko nsanga ariho abandi bakuru je nyari umwana bakuru barambwira ngo jewe ngo ntabwo nyine nzogera kumubyinira muri shooting iwe ndabireka ariko nyarageze ndabyina muri practice kuri itangaza nakoze igitangaza muri icyo kintu murakoze urakoze cyane kandi ubivuga bigaragara ko utari kubesha kubera ko mu gisirimba ndizera ko hano mu Burundi urimo mu bantu batatu ba mbere babizi bigaragara ko warafite iyo mpano nyine kuva kera Satani yari yarakunyaze kugira ngo ugende uzinire abantu b'isi kandi ufite impano y'Imana ukayibyinira kugira ngo abantu bagubwe neza ndetse n'Imana ihabwe icubahiro hanyuma ati wegera abantu baragusengera
mutangira gusenga arabwo bigeze usubira inyuma bukeya cyangwa se wahise ukomerezaho nyine kugeza ubu nyine murakoze cyane oya hisinya subira inyuma nakomeje imbere kubera ko nyasanze byisi ta kamaro bigira ta musarura bitanga ni ibintu bikuvunisha nyarakijijwe nyegera abashuti banje babiri bari bakijijwe umwe yitwa Eric atuye I Bujumbura no mu papa undi yitwa Kado atuye muri Australia nibo nyegeye cyane baranyigisha banyigisha ukuntu bazasenga banyigisha ukuntu nyine twoje mu gitaramo natangira igitaramo muri 2016 neza kwese kwa mbere nubwo nyageye nyine gusenga dasenga nyinginga Imana ndayibwira Imana warampamagaye nduraho nyarinde sinkene kwasubiraho nyabona nyabona mfate mfata mfate mfate neza kugeza igihe zoza mu ijuru mana ku rugendo rwaje rwatanga 2016 niho yatangaye nyine gutarama ndatarama ntazi kiyumbe mana n'abagabo babiri banyigishije turatarama hagere 2018 nibwo nyinjiye mu kiyumbe neza kuko nyumvishije ko ibyisi kera byashize byamvuyemo atanyota yabyo gifite kagira inyota y'iby'Imana gusa nuko ndakomeza gutyo 2018 nibwo natangonye kuja nyine mu mugwi w'abayumbe wo gusenga nibyo murakoze murakoze cyane urumva ko 2018 nibwo winjiye neza mu muhamagaro wawe uja mu kiyumbe hanyuma ugeze mu kiyumbe ni kiwasanze wenda gitandukanye no kuba uri umukristo usanzwe urakoze kumbaza icyo kibazo sizo kuntu nyine nyoye gikwishura ubuyumbe marake ni team abantu nyine bishize hamwe kugira ngo bamamaze Imana bamanake bigisha abantu kuva aho mu byaha kuza nyine begere Yesu je nyage mu bayumbe bakunze kubera ko nabantu bakwigisha ibintu byinshi utazi kandi nabantu nyine uzugenda bakaguhanura kandi mugasenga manake na ukakira impano urukumwe nabo hanyuma ubukristo ni umuntu ukigite ciwe ikiyumbe ni ikiyumbe umukristo ubuyumbe n'ubukristo biratandukanye ubukristo ni umuntu wamenye Imana neza manake ubukristo ni ko kukubwira ngo ni wowe ntawundi passe uri isa nibwo ubukristo uri isa manake nta muntu musa nibwo ubukristo ikiyumbe ni kuko nyo gufata tukaja nyine ko kureba umuntu runaka tukaza nabandi tukaganira ibyerekeye umurimo ni kuko nyo kubwira urakoze cyane urumva ko ikiyumbe ni ikintu nyine gishobora kukwokipa cyane ugasenga cyane ukaba wakura mu mwuka niko navuga kuruta ko umukristo usanzwe nabyo ushobora gukura mu mwuka uri umukristo usanzwe ariko iyo ufite nka departement mu rusengero barizwamo biragufasha cyane ushobora kuba umuyumbe umuririmbyi ibintu bitandukanye nyine turabizi biba mu masengero departement zitandukanye hanyuma utangira kuba umuyumbe ninde muyumbe wakundaga ninde wumvaga ufata nk'icyitegerezo cya hari umugabo umwe w'inshuti yanjye cyane yagiye hanze niwe muntu wanyigishe gusenga niwe muntu wanyigishe gusenga aba benshi tibamuzi ni umurundi niwe wanyigishe gusenga yanyigishe manake 2017 niwe wanyigishe gusenga ndasenga manake niwe yanyigishe nyine ukuntu bazasenga kugira ngo nyine umve ubusabane entre wowe n'Imana niwe wanyigishije amare nja mu kiyumbe cyo muri gerezo kuko niyo mbarizwa nsanga n'abandi bagabo b'abarundi b'inshuti zanjye cyane n'ubu nyine ndabubaha nibo maraki nibo nyine basengirije nyine kumenya Imana cyane hariho umwe yitwa Jean Pierre undi yitwa Isufu undi yitwa Diodone aba nibo bagabo kabisa b'abashuti banje
manake buri munsi yo ntabonetse mu masengesho bakantelefona bakaza kundaba mu rugo tukajana mu masorite manake baranyegereza mu rwego nduhe nandavuga kabisa abayumbe n'abana bese n'abantu nyine batoguta hanyuma inja nyine ndatarama inja mu rugo bwacu naho sanga ara n'abayumbe bese abayumbe beza bishuti banje ke abayumbe bose batoya bujumbura bose nabashuti banje bose nabashuti banje ta muntu utari inshuti yanje bose kutanga nyine kubana baho nabashuti banje kubera ko narabakunze bafite imbuto y'urukundo abayumbe bagira imbuto y'urukundo n'abantu beza n'abantu bazabashigikirana n'abantu batanga abantu ico ni ikintu nyabonye mu bayumbe bagira urukundo rwinshi cyane hanyuma uvuze neza abayumbe ese abantu bakritika abayumbe kugira ngo wenda zubikurikirana abayumbe bari mu bantu bakritikwa cyane ugasanga bafite intambara nyinshi zitandukanye bavuze neza cyane kuko nyine ubana nabo ariko bari mu bantu bakritikwa cyane usanga bari kuvugwa byinshi hano hanze ese ubona biterwa n'iki ese ari mu kuri mu byo bavuga jewe kuri cyo kintu nyine gukritika umuntu cyambe tuvuze uzi mitekereze yiyo cyangwa tuvuze uko apanze bazaba bavuga abayumbe cyane bakabavuga amagambo atari yo jewe nyobabwira nyine kugira ngo umenye umuntu cyane nyine umukritike no kuganira nawe benshi bazaba bakritika bari hanze ariko babegereye tiba bakritike nico je nyangira abantu niba ukene kumenya umuntu ingoso ziwe uzumwegera mukavugana nigo uzumumenya neza naho ukaja kumwumvira handi ngo abandi bamuvuze ngo ikintu runaka ngo bazakorera ikintu runaka utarabagiramwo ucirebere wenyine jewe ico kintu sico ukene kugirita ku muntu n'ukuganira ukamumenya se umuntu ameze gute abantu bazakitika abayumbe na bwugabo barikiritse nabo bazabikiritika ariko ukene kunyine kumenya umuntu cyane cyane n'ukumusanga ukaganira n'ubwo uzumenya umuntu hanyuma ukamukritika mu kintu nyine runaka wamubonanye n'amaso yawe cyangwa ikintu runaka mwavuganye murakoze muri make bazababeshera cyangwa nizantambara nyine z'abakozi b'Imana bazababeshera bimwe ntago ari byo mu minsi wenda mumaranye ntazo urabonamo bike muri ico kintu sinyokinjira ngo cyane kubera ko intambara ndasanze intambara ni ikintu je natwopfa mu itorero ntantambara zihaba abantu icyo kintu bazagenda bakireke ni ikintu je nawe nyine hanze twapfuye tukakiza mu itorero manake tukakijara nyine azarane abantu bakakimenya ariko mu itorero ntantambara zihaba kuko Yesu n'abamarayika mu ijuru ntibazabagwana hazaba kumvikana gusa sasa abantu bazagwana bazagwanira hanze bakabizana mu ikanisa murakoze arakaze cyane kandi nyine nuko nyine ubivuze ari gaba abantu nyine bagirana amakimbirane hanze bakazana mu ikanisa kandi ntabwo ari byo bikwiriye nyine gukemukira hanze bikaja mu manza za leta ntibize mu ikanisa si byo hanyuma ndizera ko uri mu bantu bakunda gusirimba cyane kandi ugakunda kwiyongeza kandi ko kwiyongeza mugakondira iki kuko abayumva dakunda kubahiriza umwanya murakoze cyane gusirimba jewe izasirimba bitewe naho nyavuye kubera ko musubiye inyubakeya mu by'isi manake nyatambaga n'umwete wanje wose manake nkabikora nyivuye inyuma ndavuga nkijwe naho ndavuga nawe nzokora inshuro ijana manake nzorenzaho jewe tibiza binteresa nyine guhimbaza Imana bavuze no mu ibarabara ducomeke piano tubyine mu ibarabara twakora igitangaza niwo byina titaye nyine ku mpamvu z'abantu kubera ko mu by'isi naho twabyina ku ibarabara abantu bakatubona ariko nyinjira nyine mu by'Imana ndavuga nzorenzaho ntambira Imana nivuye inyuma ata muntu ntinya
nakwiyongeza niko kwiza kuko iyo example nyo ngeyo guheza iyo bazanye ubugari n'imboga imboga nyine zigashira uzusaba ngo bakongere ubugari buhari tuburumanga ubugari imboga zashize cyari imboga nziza natwe bazatureka marake iyo turi nyota iyo hari umucuranzi mwiza cyangwa iyo habaye umwuka mwinshi mwuka nyine umwuka wera muhagarikiza aza yihangana iminota itatu tiyo mubabaza ni ibintu nyine bisanzwe bakatwongera kuko bazabongera abandi nyine hanze natwe ifo batwongere duhimbaze Imana ta kintu kiteson murakoze urakoze cyane bazabongera nyine nibyo kandi uravuze ngo ndahanze bazabongera kanswe noneho mu nzu y'Imana kwa data twese twadukwira nyine kwisanzura hanyuma ari ikindi kintu tukunda kubona mu bayumbe abayumbe n'abacuranze basanga bamwe baragongana basanga mu yumbe umwe aravuga ati uriya mucuranzi naveho haje uwundi ugasanga nyine ko birateza nk'akavuyo ese mwebwe n'abacuranzi muba mubiziranyeho nta kibazo muba mufitanye natwe abantu baba ari inyuma rege tubona nyine wenda bibangamye mwebwe biba bimeze bite kuri mwebwe kote yanyu nk'abayumbe murakoze cyane iyo defa abayumbe barayigira ariko ni mu bisanzwe ni ku mucuranzi bamenyereye kwa musanga no mucuranzi bataramye mu masengesho nyine mu cyumba cy'amasengesho akabaneze nyine agacuranga bagafashwa bitemaye gafashwa hanyuma baje mu materaniro babona wa wundi batabanye mu masengesho bakabona uwo wundi bakabwira umuntu aratwicira ikintu runaka ariko mu busanzwe bazaba ari abacuranzi bacurange nimba mutabanye mu masengesho takibazo mu mwambare mu muzamure niko kwiza kuko ijambo ry'Imana yavuga ngo nuko mwemerane kuko Kristo yabemeye ifoka abayumbe bemera abacuranzi n'abacuranzi bemera abayumbe niko nyovuga ta nje nzabona tabifu zihari abacuranzi n'abayumbe tabifu kabisa iyo wonye umucuranzi bamukuye kuri piano kandi yacuranze takarakare ni ibisanzwe nawe muyumbe ntagakuru umucuranzi ataracuranga azareka acurange hanyuma mu mukure mushire wundi ukeneye n'umucuranzi niba mukuru kuri piano takarakare ni ibintu bisanzwe ni ibisanzwe kabisa ni mu rukundo ni borohe murakoze cyane hanyuma ndizera ko ukurikirana nawe ni ibintu biri guca kuri social media zigiye zitandukanye umuhungu witwa Kado tumenyereye nka Kankota hamwe na Bea ngira ngo wabonye ukuntu basigaye baterana amajambo biriya bintu nk'umuyumbe ubifata gute wende yere kubibona ibyo bintu ni byabo sinyobijamo cyane baraziranye ni kuko nyakubwiye usanga umuntu bafite bifu hanze kwa musanga ayezanye mu ruhame rw'abantu kandi si byiza hari ijambo nyasomye muri Matayo 18 umurongo wa umanutse gatowe haravuga ni umugani Yesu yatsiriye abigishwa arababwira ngo umuntu nagukoseza marako umuntu mwapfuye ikintu uzagenda umwicaze muri babiri n'uwo muntu niyanga kumva umuhamagazi marake ube babiri kuri uwo muntu umwe uhamagaza uwundi niyanga kumva ngo uzahamagaye iteraniro rya bose ngo nimara nyine muzane niyanga kumva uwo muntu uzamufata nyine kwari umupagani cyangwa umunyamahanga umwihorere jewe izo bintu sinyo bivugaho baraziranye gusa ikintu kibi ni ukuja kucuma kukuja nyine muri sosiyete y'abantu utabanje kwanza kumwicaza muganira ikintu ngo bikemura kandi abantu bakijijwe b'abakristo bakwiriye gukemura ikintu ari babiri abandi nyine ntibamenye ikintu bapfuye kuko njye nkunze gusoma ijambo ry'Imana cyane ijambo ry'Imana riravuga ngo uja wibwira ko mugenzi wawe akuruta nkabo gutya ukunze nyine watekereje ko dukorana nyibwe ko unduta naje nyine nyibwira ko nawe wibwira ukuruta
abakristo bakijijwe bazabibwira ko bagenzi babo babaruta umukuru yumve ko muto amuruta muto nawe yumve ko mukuru amuruta niko no muco mwiza wa Kristo murakoze urakoze cyane hanyuma mu bacuranzi we nadufite mu banyamurenge n'indo zo gufasha cyane murakoze cyane abacuranzi bose bazabafasha bose bazafasha n'umwana mutuzi note de nibi haba tayonzi ko ikihaba ariko bose bacuranzi bose bazabafasha nao muririmbyi abarimbyi bose bazabafasha nta muririmbyi uzuririmba na bazabafasha bose murakoze abavuga butumwa bose bazabafasha bose marake je ni konteye sinzi gupinga umuntu mu buzima bwanje sinzi gupinga umuntu mu buzima bwanje abarimbyi bose bazabafasha abaturanzi abavuga butumwa abapasiteri bose murakoze Nava kameramani basura bakunda. Bose ndabakunda. Kubera ko ni ikintu yatekereje. Ni ikintu yatekereje abagareka nkora ikintu kizombeshaho. Abaririmbye tuopinga umurinzi kubera ko kare ni umuhogo urawufite se. Reka ririmbye. Kandi je byaranani nyumupinga ko takana je byaranani. Ifo ko umuntu wese umwemera mu kintu runaka zakora. Urakoze. Hanyuma aramakuru mfite ko gapapa mukunda cyane niki wamuvuga gapapa ni nshuti yanjye cyane ni umuyobozi ni umukristo ni umuntu no mu buzima busanzwe umukristo sindamubona mu rugamba cyangwa ngo age kuri televiziyo ngo avuze ngo ibintu runaka ngo acambanye runaka oya gapapa mukundira komantere zibe gusa aga komantere zungu kawera gusa ni umuntu nkunda kandi arabizi kandi ni inshuti yaje ndakuramukije evangeliste gapapa uri inshuti yanje wa imana igweze umugisha urakoze cyane uvuze ko kano kama komanteri nibuka ko nawe uzibwira kandi nziza cyane niziye zazi gufasha cyangwa ugendera aho nyine waduhereza tukwita nk'amafraze nka atatu murakoze cyane komanteri na kantu wayishuriwe cyango nyine wasomye mu gitabo kumva kantu kagufashije ejo bundi ara kantu nyayishuri mu materaniro twaturamya pishurirwa ejo umugani Paulo yabwiye Timoteyo nguzirinde nyine ngo imigani y'abakristo aka iryo jambo ryanti butse ndi mu materaniro mbwira abantu ndababwira nubona abantu bicaye ahantu ari benshi babagambana abantu kavuga imigani uzabirinde nabakecuru abantu nabakecuru nubwo ari umusore yubonye umuntu mukuru karagambana ari batatu kuko Paul yabwiye Timoteyo yabwiye ngo abantu nabakecuru uzirinde imigani yabo ni imigani y'abakecuru murakoze cyane nako gusa yewe Iyo frase ya ni umwaka kabisa. Nubwo yaba ari umusore ariko afite amagambo menshi cyangwa se ari kugambana. Amagambo atari meza. Amagambo yo gusubiza umuntu inyuma cyangwa amagambo yo kugambana. Uwo ni umukecuru. Uzamwirinde. Iyo nitangaza abantu bose murimenye nubona umuntu yicaye kimuragamba runaka atakintu yabakoreye mukamugamba kubera ko afite ikintu Yesu yamuhaye. Uzamwitekereza gusa ko muri abakecuru mubireke murakoze cyane urakoze cyane reka tugushimire duhaye ikiganiro cyiza kandi ndizera ko abantu badukurikiye bamenye byinshi kuri wewe nizere ko nibashaka kuzagaruka tuzakubona sawa namwe murakoze kabisa ko mwampaye umwanya kandi mwantekerejo Imana yo mu ijuru ibahe umugisha nimutekereza kandi kuntumira nzabitawe n'ukuntu nyabitabye murakoze cyane dushimira n'abantu babanye natwe tubasaba gukora subscribe ndetse no gusharinga kino kiganiro kugira ngo kibashe kugera kure hanyuma ibiganiro byacu nakagaruka bye bye